Yes, yes, nago mbayikaza hano kuri Samisho Rizere ko mumeze fresh Rizere ko kabisa umunsi wanyu wagenze neza ariko Rizere ko kabisa ukwezi kwanyu kwa 10 agiye mu gutangira neza inshuti z'inzira y'umusarabaho muri hose bari mu Rwanda bari mu Burundi kabisa muri benshi cyane bari Canada United States kabisa mwese mbifurije kugira umunsi mwiza twigorokiye mu kiganiro cyacu tuganisho mwe tugenda tuganiraho byinshi bigiye bitandukanye ariko mbere yuko ntangira nde kabisa ndagira ngo abantu mwa mwiteguye guserebura urukundo rwacyusa ndetse na irbagiza ndagira ngo kabisa muri comment mubanze mwigaragaze muvuga ati kabisa njyewe namaze kwishimira urukundo cyangwa se namaze kwishimira ukuntu cyusa yaramaze kuba yemera neza ko irbagiza ari we wa irbagiza wa nyawe bikaza kurangira nubundi udushishi twivanze mu matangira ngo kabisa mwaje kuba mubibona ni episode ya 74 benshi mutegerejanyije amatsiko benshi bati ese isimbaraza kuba yakira gute ko anti wariwe waje kuba mugambanira abandi bati se ikimenyetso cyanya cyo noneho cyabarikiye ko byinshi bikomeje kugenda bigaragara ariko nubundi ura mukobwa isimba kaza kuba abyitambikamo ngira ngo ari benshi kabisa mwaje kuba mubabazwa na kara gace kanyuma kaje kuba karangira isimbi yari yamaze kuba yumviriza kabisa iribagiza ndetse na cyusa ngira ngo hari byinshi kabisa tubiye kubanza kurebera hamwe byinshi mwagiye mugarukaho ndetse tuza kugenda turebera hamwe uko episode yindiraza kuba imeze episode kabisa igiye kuza yo ari umuriro kabisa abantu nabonye mwari mwishimiye ko hongejwe utunota dukeya kabisa minota 30 benshi kabisa nabonye mwari mwayishimiye ndagira ngo muri comment kabisa mubanze murekure imiriro ubundi twitangira ikiganiro cyacu kimeze fresh ibintu ari neza cyane kabisa aho uri hose ndagira ngo uze kuba wigaragaza utubwiye ati yemerereye hano kabisa ino filme ndayemera kabisa irimo iragenda ifasha muri no minsi kabisa ni isimbi ni irbagiza ni cyusa kabisa bakomeje kugenda babana isereri mwenshi mukavuga muti iyi filme rwose irimo iragenda iducanga ntago turimo tugenda twibonera urukundo rwa irbagiza ndetse na cyusa n'abantu mwereka mbabwire ku munsi w'ejo nari namaze kwiyakira mvuga nti cyose yamaze noneho kwemera neza ko iribagiza ari we iribagiza wa nyawe nyuma yo kumubwira iby'inka y'isine nyuma yo kumubwira urunigi yahawe na mama we benshi bati dukeneye kubona mama cyusa azaga konfirma iribagiza benshi bati rwose dukeneye kubona mama cyusa akonfirma iribagiza abandi nabonye kabisa hari n'agatekerezo keza nabonye kuko niyo mahirwe yanyu masigaye kuko ngira ngo mwabibonye yuko kabisa mushiki wa cyusa iyo ari kuganira na isimbi simba mubwiza ukuri ko ari isimbi wa nyawe abantu bati nta kuntu yazafata amajwi isimbi akazayumvisha musaza we yenda ko yazahinduka benshi bati musaza we cyangwa se cyusa akomeje kuzana ubujiji bwinshi yes ni byinshi kabisa turaza kugenda tuba tuganira ariko reka mbanze nkubwire kabisa bimwe bigiye kuba biba muri episode ya 74 navuga yuko kabisa ni umuriro kabisa aho uri hose ugiye kububona fight ugiye kububona kabisa ibintu bimeze nabi yes ni Fabiola waje kuba afatwa nyuma yuko yagambaniye cyusa ni simbi kabisa ugiye kuba aha uburozi iribagiza ese biraza kuba bigenda bitabakunzi b'inzira y'umusaraba ntago twaba tugiye kubura umwakteri mwiza cyane iribagiza benshi mwakunze cyane ngira ngo turaza kugenda tubiganiraho taza kuba mbabwira uko bigiye kuba bigenda ariko isimbi yivugiye ati rwose yewe hagize unyitambikaho nge namwica ndetse yanatangiye no kuba yapanga umupango wo kuba yakura mu nzira iribagiza turaza kugenda tubirebera hamwe ndaza kuba nkubwira kuri cyusa amaze kuba yikundira iribagiza nyuma y'ibyo mwagiye mubona byose hari ibindi bigiye kuba biza kabisa bigiye kuba biza birindimbura ngira umwana mwabonye yuko kabisa iribagiza ari yagiye kwereka bagenzi be ibimenyetso bimuriho ababwiye ngo ino filime kabisa umunsi ku munsi igiye kuzagenda ibaryohera muvuga muti
iyi ni imwe muri filime kabisa nakubwira yuko kabisa no mu bigaragara nuko haba kuri YouTube na yuko ari imwe muri filime mu Rwanda kabisa ihedinze izindi za rizo zose haba za bamenya za muturanyi za mayihati zose kabisa inzira y'umusaraba ni imwe muri filime mukunda muri bench aho abarenga 300,000 ku munsi baba bamaze kureba ino filime kandi ni imwe muri filime zigerageza kuba zasohoka umunsi ku munsi iraza kuba nkubwira kabisa kuri ribagizwa amaze kuba yereka ikimenyetso cyanya cyo mama cyusa mukumbuye muri benshi cyane ni byinshi kabisa zoza kugenda tuganiraho ariko mu kiganiro cyacu tuganire sho hari kamwe mu dushe mugenda mukunda andi tugenda tubabaza utubazo tugiye dutandukanye kabisa mukagenda mudusubiza ndagira ngo mbere yuko nangira nabonye abantu benshi musigaye muri ku ruhande rwa ribagiza gusa tutirengagije bamwe baharimo kwa abantu bakunda isimbi ndagira ngo kabisa wowe utubwire hagati ya isimbi ndetse na iribagiza ubona ari uwuhe mwakiteri kabisa urimo aragukorera ibintu ukavuga ati uyu mwakiteri arimo aragenda yitwara neza ese ubaye cyusa icyo ni ikibazo cya kabiri ubaye cyusa hagati ya iribagiza wowe na isimbi wahitamo ndende utitaye kuri story ya iribagiza story babaje kabisa abantu benshi mwagiye mumugirira impuhwe ndagira ngo utubwire wewe wahitamo nde yes ni byinshi bikomeje kugenda bivugwa ariko ntago nagenda nakubajije nti ese muri bagabo bakina muri inzira y'umusaraba ni uwuhe mugabo kabisa ubona ko akina neza kabisa ubona yuko agenda gukorera ibintu byinshi harimo abantu b'abagabo bakurikira ino filime y'inzira y'umusaraba benshi ndagira ngo kabisa uze kubutubwira wowe niwe mwakiteri kabisa w'umugabo ubona kavuga ati uyu nguyu abirimo neza ndabizi ko abantu benshi batari buze gushyiraho cyusa kuko amaze kubatenguha inshuro nyinshi avuga ati bintu by'inkundo ngiye mbivuye mugira ngo kabisa muraza kugenda mumuhira ndetse ku rundi ruhande ni Kanyana kabisa ukomeje kugenda kumbura kamarade benshi batise hagati ya Kanyana na kamarade nta kantu kaba karimo turaza kugenda tubiganiraho muri topic yacu kabisa ari nako nibwirira abantu baba bakurikiye ibino biganiro byacu kabisa haba hari ama YouTube channel agurishwa abantu bifuza kuba bakorera akazi kabo kuri YouTube cyangwa se kuba bakwamaza babinyujije kuri YouTube tuba tubafitiye ama YouTube channel tugenda tugurisha haba yatangiye guhembwa ndetse n'ataratangira biterwa n'ubushobozi uko buhagaze ariko gerageza duhamagare kuri 0783633294 turagenda tubigufashamo ndetse tuguha amahugurwa ibintu byinshi bigiye bitandukanye hari abantu bafite ama YouTube channel ugasanga bujuje ibisabwa byo kuba batangira guhembwa ariko bitewe n'uko batafite amakuru batabizi bashobora kuba bafite ama copyright kandi twe tuyabakuriramo hari abantu baba barasabye za monetization byaranze uragenda duhamagara kuri izo nimero 0783633294 aba inshuti z'umusaraba inzira y'umusaraba ndashaka ko namwe kabisa mwatangira kuba mu creating udu content kuma YouTube yes reka twigarukiye n'ubundi na topic yacu aho tugiye kuba turebera hamwe episode igiye kuza ari umuriro abantu benshi kabisa nabonye muyitegereje muri benshi comment ni nyinshi muti dukeneye kubona iribagiza ari mu kiniki rwose ariko navuga yuko ino ni filime kabisa ikurikirwa n'imbaga nyamwinshi haba ba mama abantu bakuze abakecuru nabonye kabisa namwe muyikurikira uyu munsi ndagira ngo nisuhurize abantu bari hagati y'imyaka 40 ndetse kugeza kuri 60 kabisa bakurikira inzira y'umusaraba ndabasuje aho muri hose uraza kuba utubwira aho uherereye kabisa ni Fabio waje kuba afatwa nyuma yuko ibye byo kuba yarashimuse cyusa byaje kuba bijya hanze benshi mutegereje kumenya ngo ese Simba arakorera iki Fabiola nyuma yuko yamubwiye yuko ari we washimuse umugabo we bigatuma iribagiza ajya kumutabara ndetse bikaba ari nabyo byatumye uyu cyusa yiga umutima we kabisa utsindirwa na iribagiza turaza ndabyo ngiye guhita mbikurikizaho tugenda tubirebera hamwe ariko so uratekereza isimba agiye kubakorera iki Fabiola ko ari ibintu bikomeye cyane ko ashobora no kuba yamujyana mu buyobozi ndagira ngo uze wowe kuba utubwira kuko byo byamaze kuba birangira isimba kibimenya ngira ngo mwabonye uko yabimubwiye isimba igahita atungurwa ngira ngo ni byinshi kabisa ni isimbi ukomeje kugenda acura umugambi mubisha wo kuba yakura mu nzira iribagiza yes nyuma yuko cyusa abagiwe ibintu byinshi ko isimbi ko ko iribagiza ashobora kuba koko ari iribagiza wa nyawo ngira ngo ejo muri episode yarangiye mwabonye yuko iribagiza kabisa yari yamaze kuba umwe na cyusa abantu babyishimiye ndagira ngo muri comment mu
reka mbanze mpagararire hano mbanze mbabwire ni abantu mwishimiye ko cyusa byibura yagaragarije urukundo ribageze kabisa mukabona yuko ari ibintu byiza ngiye kabisa ni namaze kuba nserebura yuko tuye kwibonera n'ubukwe bwa ribageze ndetse na cyusa ariko ndagira ngo nawe nimba ari wishimiye kare agace nyuma yuko kidobya wanyu yitambikamo ndagira ngo tubwire ati ye rwose nari nishimiye kubona cyusa yeretse iribageza kwa mukundo gira mwari mwabonye uko byari byamaze kuba confirmed ariko byaje kuba birangira uyu isimbi abyitambitsemo uko yari yamaze kuba abumviriza yezi isimbi rero ukomeje kugenda apanga imibisha imigambi imibisha yuko yahita akura mu nzira iribageza nyuma yuko yamaze kubona yuko cyusa yamaze kugarukira iribageza benshi bati ikimenyetso cya nyuma ikimenyetso ni musiga kuri iribageza ni ikihe ngira ngo kabisa mwaje kuba mubona yuko bimwe mu bimenyetso bagiye bakura muri boxi harimo nka biriya bintu yamubwiye by'inka ibyo kuba yarasigiye urunigi na mama we njye nkeka yuko uyu mama cyusa ari we muntu wa mbere ushobora kuba yakonfirma yuko iribageze ari we iribageze wa nyawe abandi bati nyamara mushiki wa cyusa ashobora kuba yakoresha phone akarecording simbi akamubaza ibintu bijyanye akamufata amajwi nyine ari kwemera ko ari we isimbi nyeka kwa ako kantu kaba ingenzi ndagira ngo abantu mwumva yuko kabisa aramutse akoze recording ya isimbi byazafasha ndagira ngo muze kuba mubimbwira kuko episode muraza kubona uyu munsi iraza kuba ari episode y'umuriro ndetse muraza kuba mubona amatiku n'amahane kabisa hagati ya isimbi ndetse na iribageza ariko byose uraza kugenda ubikurikira kuri Big Farm TV nkuko mugenda mukora subscribe haba ari hano ndetse n'ahandi hariho hose ni byinshi kabisa ariko ntago nagenda nakubwiye yuko ubita iribageza aje kuba yereka ikimenyetso cya nyuma n'ubundi mama cyusa ndetse mama cyusa za kuba bikomprima uko mugiye kuba mubona muri episode yindi ariko nabwiye yuko episode yindi itegerejwe n'abantu benshi kumenya ngo mama cyusa araza kuba yemeza ko iribageza ari we wanyawe yesi byinshi twagenda tugana ariko iminota iba yadufashe 12 tugenda dufata tukaganira reka nkwifurize kugira umunsi mwiza ciao.